Kera habayeho umugabo, bukeye ashaka umugore, barabyarana abana babiri, umuhungu n'umukobwa witwaga Nyirabirahunga. Umwana baramurera arakura. Amaze kuba umwangavu, se ajya gufata igihe ibwami. Ubwo iwe habaga umwana w'umuhungu wa mushiki we witwaga Musama. Babaho baruzuza, bakajya bakina. Bukeye Musama abwira mubyara we ngo basambane. Umukobwa abanza kwanga, bukeye aremera. Undi munsi Musama ati: "Ukunze undi ntamukunda rimwe." Umukobwa aremera, barongera barasambana, ndetse biza kuba akamenyero. Nyirabirahunga aza gutwara inda, nyina aza kubimenya. Amubajije niba atwite, undi aramuhakanira. Amaze kubibona atyo ahamagara musaza we. Musaza we nawe amaze kubyumva araza, ashaka kumenya uwakoreye iryo shyano mushiki we ngo amuhorere. Ati: "Mbe Nyirabirahunga, mbe mutima uhishira, wambwira uwakwishe nkaguhorera ukabibona?" Undi ati: "Sinavuga umukunzi, aho kumuvuga napfa ngahambwa, nagarikwa nkabagwa." Umugore biramuyobera, atuma ku mugabo we wari ibwami ngo naze arebe umukobwa we, ararwaye kandi yararembye. Umugabo arasezera arataha. Ageze iwe, umugore amutekerereza iby'umukobwa we, ati: "Njye byaranyobeye." Nuko umugabo ahamagara Nyirabirahunga, aramwitegereza, asanga koko aratwite. Bigeze aho se ati: "Nimunzanire abahetsi bajye kumuta mu Kivu." Mubyara we Nyirabayazana aba yabimenye, ajya kumutegera ku cyambu. Abahetsi bageze ku nkombe y'Ikivu bamujugunyamo, baritahira. Wa undi mubyara we akaba yihishe hafi aho. Abonye abahetsi batashye, yijugunya mu ruzi, arohora Nyirabirahunga, aramwambukana, bakukira ku karwa kari hakurya. Bageze kuri ako karwa barahatura, bashaka uko babaho, noneho barisanzura, babana nk'umugore n'umugabo, ntacyo bikanga. Hashize iminsi Musama abwira Nyirabirahunga ati: "Ngiye guhakwa ibwami, tuzabone ikizatunga umwana uzabyara." Aragenda. Amaze iminsi mike ibwami, Nyirabirahunga arabyara, ategereza ko umugabo we yagaruka ngo amuhembe, aramubura. Nuko ajya inyuma y'inzu aricara, igikona kiraza kiti: "Mbe mugore we, ko ufite agahinda, wabaye iki?" Undi ati: "Ese uragira ngo ukamare?" Kiti: "Yego." Umugore ati: "Ese uwagutuma wagenda uvuga ngo iki?" Kiti: "Nagenda mvuga ngo aaa." Nyirabirahunga ati: "Igendere, si we wakamara agahinda afite." Haza inyamanza, iramubaza iti: "Mbese ko ufite agahinda, bimeze bite?" Umugore ati: "Washobora kukamara?" Inyamanza iti: "Yego." Umugore ati: "Uwagutuma wagenda uvuga ngo iki?" Inyamanza iti: "Nagenda mvuga ngo umubyeyi yarabyaye, we Musama wa Nyirigabo, nta mata y'umwana, nta cyahi cy'umwana, nta ngobyi y'umwana." Nyirabirahunga abwira inyamanza ati: "Nuko genda." Nuko inyamanza iragenda, igeze ku karubanda iti: "Umubyeyi yarabyaye, we Musama wa Nyirigabo, nta mata y'umwana, nta cyahi cy'umwana, nta ngobyi y'umwana." Abari ku karubanda bati: "Nimureke twumva ku kanyoni ibyo kari kuvuga." Inyamanza isubiramo muri ya magambo yose. Bati: "Komeza, Musama ari mu rugo." Irakomeza, igera mu rugo, ihagarara ku muvumu, isubira muri ya magambo. Musama yica amatwi. Ariko umwami we yumvise ibyo inyamanza ivuze, ahamagara Musama, aramubaza ati: "Ibyo maze kumva, ibyo byo ni ibiki?" Musama amutekereza uko yabanye na mubyara we kwa nyirarume n'ibyababayeho, nuko byatumye bohera Nyirabirahunga. Umwami ati: "Ese kare kose kutabivuze ngo babe bararetse kumwohera?" Nuko amuha inka n'abagaragu, bajya gukura Nyirabirahunga kuri ka karwa yariho. Amutegeka ko ajyana umugore w'iwabo, kandi aca iteka ibyamubayeho abikubise icyuhagiro. Nuko Musama aba umugaragu w'umwami, arakira, aradamarara n'umugore we Nyirabirahunga n'umwana we. Amaherezo Musama ajyana umugore we n'umwana we kwa sebukwe. Bagiye kubona babona baratungutse aho. Se yicuza icyo yakoze, barabakira. Musama batekereza ibyababayeho byose, nuko barabakira, barabashima. Bukeye urukumbuzi rushize basubira iwabo kwa se wa Musama, baratunga baratunganirwa. Musama na Nyirabirahunga n'umwana we babaho neza cyane. Mu bisubizo. Si njye wahera, hahera Nyirabirahunga n'urubyaro rw'iwe n'umugabo w'Insoni.